Ubundi kugura inzu nziza muri karitsiye nk'iyi ngiyi ya Kimironko uba ukoze deal kabisa. Hano Kimironko, munsi gato yo ku isoko, hari inzu irimo iragurishwa kuri miliyoni 185. Ushobora kuyigura, y'ibyumba 4, amatuwarete 3. Ubyumve neza ko Kimironko ni hafi y'isoko, ni hafi y'amavuriro, ni hafi y'ibintu byose nkenerwa. Banza uyirebe muri introduction, ngaruke noneho ngenda nkwereka buri gice cyose kiyigize. Iyi nzu, uretse kuba iri muri karitsiye nziza, iri no ku giciro cyiza, ni imari ihera ijisho. Urabibonye ko ari inzu nziza mu bice byose, yaba ari uko igaragara, design, yaba ari na karitsiye. Icyo ku muhanda wa kaburimbo cyo ntabwo tugitindaho, niho iri, ahantu heza cyane ho gutura, ahantu heza cyane ho kubika amafaranga yawe, kuko inzu nk'iyi ngiyi izamura valeur umunsi ku munsi. Noneho ubu rero icyo ngiye gukora nyuma yo kukwereka muri introduction, ngiye kukwereka ibice byose biyigize. Ndahera kuri iyi gate nziza igaragara neza, gate nayo ifite ubwiza ariko inasakaye kuzamuka kugera hejuru. Inyuma hose twagiye duteraho indabyo, wabibonye ko ari sawa. Karibu rero twinjiremo imbere. Icyo kuvugaho cya mbere tukinjiramo imbere ni uko ari inzu nyine ifite design nziza mu ruhande rwose. Nk'uko ubibona, urabona ko ari inzu igaragara neza. Rero twazamuka hejuru ukabona ko ifite terrasse nziza isakaye igaragara neza. Aho kuri design mpavuye, ndahita noneho mvuga kuri iyi parking. Nakubwiye ko yajyamo imodoka eshatu, ariko icyo ngicyo ni kimwe, ariko no kuba irimo amapave meza agaragara neza, icyo nacyo ni ikindi, kuko ni parking ihagije cyane rwose. Ikindi cyiza ni uko buri hose hagiye hazengurutswe n'indabo, gutambika kuzamuka kugera hariya hazengurutswe n'indabo. Ni inzu irimo iragurishwa ku giciro cya miliyoni 185, iri hano Kimironko hafi y'isoko, ahantu nakubwira ngo ni heza kuhatura kuko uba wegereye ibikorwa remezo byose. Ubwo kandi hano imbere ya chambre principale tukahagiraho akajaride keza karimo ibiti byiza, gutambika kugera hariya hirya hose urabona ko ni ibintu bimeze neza. Iyi nzu wayikunze, nta kindi ukora uretse kuduhamagara tukayikugezaho. Inkingi nziza zigiye ziriho amabuye meza, inkingi zigaragara neza nk'uko uzibona, urabona ko ari inkingi zipanze kandi zimeze neza. Aha niho noneho dusanga indi design nziza yo kuri terrasse, nayo igaragara neza. Mu by'ukuri urabona ko iyi nzu, ku muntu umenyereye iby'inzu, nta kintu cyo kuyigaya gihari. Aha rero ngeze ku rugi rukinze iyi nzu. Ni urubaho rwiza rwa muvura rukomeye, urubaho ubona rufite stabilité, rugaragara neza, ruri bwatwinjize muri iyi salon nini, salon yisanzuye. Mu by'ukuri kimwe mu gice kigira inzu nziza harimo na salon. Reba aho ndi, reba aho videwo iri gufatirwa, aho cameraman ahagaze. Mu by'ukuri ndakubwiye ngo iyi nzu ifite salon nini kandi nziza kuko yubatse mu kibanza kinini. Noneho wagera hano tukavuga kuri iyi TV stand yayo, iragaragara neza, nayo imeze neza nk'uko ubibona, ubona ko ni TV stand isa neza rwose. Aho ngaho rero mpavuye, ndahita nkomereza noneho kuri iri tara ryiza riri hano kuri iyi plafond y'iyi salon, itara rigaragara neza riri kuri plafond, nayo iriho ama design meza, gypsum of course biragaragara. Ahangaha noneho tugeze ni hagati y'urubaho rutandukanye hagati ya salle à manger na salon, aho noneho ruhita ruduha ikaze hano muri salle à manger nziza. Ikindi cyo kuvugaho ni ukuvuga ngo harimo amakaro meza asa neza. Ahangaha twahasanga idirishya ryiza naryo ritanga urumuri rwiza kuri iyi salle à manger. Aho gukarabira naho harateganyijwe, hakaba hariho na miroir, nk'igihe umaze kurya ushobora kuba waharebera isuku yawe uko imeze. Hanyuma uyu muryango mubona ni uwutujyana mu cyumba. Kimwe twita icyumba cy'abashyitsi, nacyo mbanze nkibereke. Nakunze ko iyi nzu igiye ifite ibyumba binini bigari, ku buryo ubona yuko buri cyumba cyose ugishyizemo garde-robe, ukagishyiramo igitanda, gishobora kujyamo neza. Idirishya ryiza rinini, plafond ya gypsum, urabona ko ari ibintu bimeze neza. Hanyuma iki cyumba kikagiramo douche yacyo, gifitemo hano douche yacyo nziza irimo amakaro meza, douche igaragara neza nayo nk'uko ubibona ko ari sawa. Iyi douche rero ni nayo wa mushyitsi uri kuri salon cyangwa se wicaye kuri salle à manger ashobora kuba yakoresha. Reka dukurikizeho igice cy'igikoni nacyo tukirebe. Igikoni nakubwiraga ni igikoni cyiza nacyo, cyiza kigaragara neza, kinini, kirimo utubati twiza, utubati twinshi. Hano hari utubati na hano hari utubati. Urabona ko ni igikoni kigari, kinini, gisa neza, igikoni ushobora gutekeramo ukaba wisanzuye, kirimo imyanya yose nkenerwa mu gikoni: umwanya wa cuisinière, umwanya wa firigo, umwanya w'aho gushyira ibikoresho byose. Hanyuma rero inzu yacu hano inyuma ifiteho n'igikari, nuza gusura tuzakikwereka, ariko nk'uko ukibona nacyo twagiye tukigushyiriramo, urabona ko ari igikari gisa neza. Ntabwo tubatindira, tugeze muri korodori aho dusanga ibyumba bitatu. Icyumba cya mbere ni iki ngiki, nacyo kigaragara neza. Nakunze ko hagiye harimo amadirishya manini ku buryo urumuri ruhagije, hagiye harimo amarangi meza, plafond hose ni gypsum. Ndakubwiye ngo iyi ngiyi ni deal cyane. Reka mva aho ngaho noneho nkomereze kuri iki cyumba kindi. Hano hari ikindi cyumba nacyo gisa neza, kigaragara neza, icyumba nyine ubona kihagije, kinini, kirimo rya dirishya ryiza nakubwiraga, plafond nziza ya gypsum, urumuri ruhagije. Urabona ko ibyumba byose bigiye biri muri iyi nzu ni binini kandi birahagije. Aha rero niho dusanga icyumba, douche ya biriya byumba tuberetse. Niho iyi douche niyo ibiserive, nayo irimo amakaro meza, irimo ibikoresho byiza byose nkenerwa. Reka noneho nkwereke muri chambre principale. Chambre principale tukiyinjiramo gutya, turahita duhura hano na douche yayo, douche nini irimo aya ma shower meza noneho ubona atandukanye, amakaro meza kuzamuka kugera hejuru, toilette nziza. Hano hakabaho aho gukarabira naho hagaragara neza cyane. Murabona ko ari ibintu bisa neza mu by'ukuri rwose. Miliyoni 185. Ariko ndakubwiye ngo igitangaje kuri iyi nzu ni karitsiye irimo, iri ahantu heza. Nujya kugura wejya ugura karitsiye, kuko karitsiye izamuka umunsi ku munsi, uba wunguka. Icyumba rero cya principale gifite umwihariko w'uko ari icyumba cyiza guturuka hejuru kuri iyi plafond iriho n'itara ryiza ririho. Urabona ko ari ibintu bijyanye. Hano hakaba indi design nziza, ahangaha hakaba hariho amatara meza. Umva, iyi chambre principale uyicishijemo ijisho ukayireba nayo iraryoshye cyane. Hano tukahagiraho garde-robe nazo ziteguye neza, zisa neza. Ndakubwiye ngo iyi nzu ni deal cyane kuri aya mafaranga, bikurikijwe na karitsiye irimo n'uko yubatse. Hanyuma rero iki cyumba principale gifiteho na hano terrasse. Ni ukuvuga ngo igihe ufite imirimo yawe ugomba gusoza, ari nko muri weekend, ahangaha niho noneho uza ukicara ukaba wategura gahunda zawe. Hano hari aka mini piscine, niho uza gusura uzasanga twashyizeho amazi, ku buryo ubona ari ibintu bisa neza. Miliyoni 185 urazizana tuguhe ino nzu nziza iri hano munsi neza, hafi cyane y'isoko rya Kimironko n'Imbuhazi. Ubwo hegereye amashuri, hegereye amasoko, hegereye amavuriro. Umva, iyi karitsiye yo nta kindi wanenga kereka udashaka kugura inzu. Nimero yacu ni 0783 30 250. Uze dukorane deal, tukugurisha ino nzu nziza yubatse mu buryo bwiza. Tuguhaye ikaze.